Ijambo senior na junior wihuza gute? Junior ni umusobanuzi, igiti turamuzi. Senior nawe ni umusobanuzi. Ese kuki waje uri senior ku buryo bisobanura bisigera kudusesengura neza twumve? Ibyo bintu ubundi twese turabizi. Senior twese uko turi hano, senior turamuzi. Namwe hano kuri Victory TV, senior wanyu muramuzi. Senior bivuze umukuru, niyo ataba ari mu myaka, umukuru ukuyoboye. Junior bivuze akana. Umwana. Umwana yahanze ngo senior rero ashobora kuba ari na mutoya mu myaka, ariko akaba senior kuri wowe. Ah, kabisa. Ubwo giti yihangane. Yihangane. Nta kundi. Ariko ni umuvandimwe. Yeah, of course, yeah, ndakeka nta birenze kandi nta bantu bamukorana mu kazi, ariko senior ni senior, junior ni junior. Senior ni umuntu mukuru, ni nka master. Junior ni papa ubundi. Junior ni umwana mutoya uracyafite ishuri. Bagifite byinshi byo kwiga. Ubwo abanyeshuri bari hagati turabumva, ba bandi bose. Babandi badafite n'amatiti. N'abatiti. Ariko ntabwo nacitse intege buriya. Mbonereho no gushimira mama wanjye. Ni umubyeyi kabisa. N'abandi babyeyi yaba bameraga nkawe bose byanshimisha. Yaranshyigikiye cyane. Hari no mu bantu bankomezaga ati: "Nucika intege uraba utsinzwe. Komeza uhatane nk'umusirikare." So, ndumva ari n'ibyo ngibyo twagira tunasorezaho inama kandi no gushimira ababyeyi muri rusange, cyane ko ababyeyi kabisa turabakunda cyane ahantu hose muri ababyeyi. Uwitwese ngo ni umubyeyi w'umumama cyangwa se umupapa, salute kabisa, turabashimira ku rwego rwo hejuru. Tunabashimire team technique, dushimire mwe mwese ngo dukurikiye muciye ku mbuga zacu nkoranyambaga, yaba iza senior cyangwa se izacu muri rusange, cyane ko izacu ari kuri The Reflection Show ahantu hose, The Reflection Show ahantu hose. Natwe nyuma y'uko senior yaje kuba umwami, twaje kuba ubwami n'ubundi ahanini ubwami we aba umwami, ni ibintu bisanzwe. So senior, twagushimira. Ewa. N'ubundi wisanze mu bwami bw'iwawe, nta kibazo, wumve ko Kabisa kabisa. nanjye ndacyari umutahira. Abanyarwanda bose kandi ndabakunda. Nuko bimeze kabisa. So ciao ciao.